ibintu byabaye ibintu byabaye ntago bibaho ntago bibaho rwose nk'umukuru w'umudugudu arifata agakubitira umuntu mu rugo akamukubita akamugira intere mu mwuka muke w'intege nke nyuma yo gukubitwa n'umukuru w'umudugudu ngafatikanyije n'abanyerondo bakorera muri aka kagari k'amahoro kuri mikoro za BTN TV uyu muturage aratabaza asaba ko yakagombye ndetse no kurenganurwa ngo nyuma yaho uyu mukuru w'umudugudu yamusanze ku ibaraza ry'iwabo yicaye ahagana ku isa sita n'igice z'ijoro ngo ubundi si ukumwahuka bagahondagura imbavu bakazimena uko byatangiye kenari ndi hano mu rugo ari nka saa sita nari ndi hano mu rugo ngiye kubona mbona abanyerondo baraje umudugudu babambaje ibyangombwa mba ndabibahaye baranambwira ngo baransaka bantwara n'amafaranga barankubisa nuko byatangiye mba ndahuruje gutyo abantu bose baraza ibi bishimangirwa n'abaturage batuye muri uyu mudugudu bavuga ko ibyakozwe n'uyu mukuru w'uyu mudugudu afatikanyije n'abanyerondo bidakwiye ngo dore ko iteka uwo bashatse gukubita bamukubita bikagirizwa ko ngo ari igisambo ibyo bafata nko kumuhimbira ibyaha nubwo ngo bamukubitaga bari banywa inzoga bafite amafuke y'inzoga bari guhumura inzoga ntabwo bari bameze neza bari basinze bavugagana nabi natwe badutuka bari basinze badutuka natwe basinze bakunda mu kabari iyo bamaze kunywa bumva yuko bafatira furi ku bantu batigeze banywa inzoga bagahiga babandi batasangira nabo mu kabari bakunda inzoga kubi iyo utafite ibyo baba urakubitwa mu gihe twakoraga iyi nkuru tuvugana n'abaturage ndetse na nyirugukubitwa haje kugera abanyerondo bo mu kagari k'amahoro badusaba ko ngo amashusho twafashe twakagombye kuyasiba ngo cyangwa se bakamena ibikoresho by'akazi nubwo ku bw'amahirwe baje kubona ko ibyo barimo gukora ari amakosa nyuma yo kuvugirizwa induru n'abaturage ubundi bafumyamo barigendera Ni n'abaturage bikoreramo hano turayiye. Mwiza mwitwa? Ni nitwa Dusime. Dusime? Mukora? Ntacyo nkora. Ntacyo mukora? Urabona se kumwe n'abashinzwe umutekano twibwira nama. Mr. John? Yes. Utagira umuntu utafotora ugashyira ku nzego z'umutekano amakuru mujya ku ruhande hari izo bakoraho nawe zigakukoza nufotora umuntu atari mu gahunda hano ntabwo ari gukora akazi oya urabona nk'ubu ngubu barakwatatse nkawe w'umunyamakuru barakwatatse reba ukuntu bakwatatsemo bari bakwishe umbwire nkanjye wari ufite kino kibazo nareba ujya imbere y'abariya bantu nkababwira ngo ikibazo cyagenze gutyo urabona twari buhure kuko bashaka kwambura kamera cyangwa bakaba banayimena ntabwo ari byiza buriya ntabwo ari ko inshingano z'ubuyobozi bakwiye gukora ibyo by'urugomo bikunze kugaragara hano muri uyu mudugudu cyane ibi byatumye tujya ku kagari k'amahoro tuganira n'umukuru w'uyu mudugudu bwana Dusime John mu ijwi rye nawe ntiyahakana ibyakorewe uyu muturage ko yakubizwa akagirwa intere ariko agashimangira ko ngo bamufashe kuko bazi neza ko ari igisambo ngo akarwanya abanyerondo ubwo rero twabaguyeho saa munani z'ijoro ntabwo tuzi ibyo rero twamuhagaritse saa munani z'ijoro mu irondo ariruka irondo riramwirukankana riramufata kubera ko dusanzwe tuzi ko ari igisambo n'abanyerondo bose bamuzi yahise akubita umunyerondo umugeri agira ngo amucike abanyerondo bagigiye nawe arwana n'abashaka kubacika niko byagenze kuriya nuko nguko byagenze nawe yabakubise we nuko nta kintu gifite yari afite akoresha we ni imigeri yabateye n'amakofe ni nawe wabatangiye rwose abanyerondo ahubwo bashatse bahakenewe imbaraga nyinshi kuko yarabamereye nabi tumubajije ku kibazo cy'abanyerondo bakubiswe naho baba barimo gukurikiranwa n'abaganga umva igisubizo yatanze abanyerondo bakubiswe bari hehe bwo hakurikiyeho iki ngo umuturage azi ko ari igisambo ni ngombwa gukubitwa cyangwa yafatwa agakurikiranwa
ubwo kumufata nibyo byari biteganyijwe ahubwo kugira ngo kuko nawo bazika ari gisambo kandi bagomba kumufata gakurikiranwa wagerageza kurwana kugira ngo ashobore guhangana n'inzego zicike nyuma yo gukora iyi nkuru abashinzwe umutekano ku rwego rw'umurenge wa Muhima bagiye gusura uyu muhungu wakubiswe mu busanzwe akora akazi ko gukanisha amamodoka ibizwi nk'ubukanishi baramuganiriza bamusaba ko yakagombye kujya kwa muganga ariko nawe arinangira avuga ko mbere yo kujya kwa muganga arabanza kujya gutanga ikirego ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB ikibazo cy'abanyerondo bakomeje gusagarira abaturage ntago cyumvikanye muri uyu murenge wa Muhima gusa ari nayo mpamvu abaturage batitsa gusaba ko bakagombye gukizwa aba banyerondo cyangwa se bagahabwa amahugurwa ngo kuko biteye isoni n'agahinda kuba umunyerondo ahembwa n'umuturage ariko aho kumureberera umutekano akaba ari uwo umuvutse ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu murenge wa Muhima. Ahagana ku isa moya z'umugoroba nibwo hazwi nko kukinamba neza neza kugira rukigabanya umurenge wa Kakiru n'uwa Gisozi mu karere ka Gasabo hateraniye ikivunge cy'abantu bari bashungira intambara yajyaga mbere hagati y'umwe mu babyeyi bakora akazi k'ubucuruzi bwita ubutemewe cyangwa kuzunguza ku gataro ndetse n'abanyerondo b'umurenge wa Kakiru. Iyi ntambara itigeze yorohera aba banyerondo kuko yabuye umubyeyi yabananiye ndetse bamwe mu baturage bagakomera uru rwego rw'umutekano rwateruraga ibicuruzwa by'uyu mubyeyi we adashaka kubirekura aho urusaku rw'abantu rwahuye n'ubwinshi bwarwo umuhanda uruzura byaje gutuma aba banyerondo buriri imodoka isanzwe ibafasha mu kazi baragenda gusa kuri iki kiraro hasigara batatu. BTN TV twegereye umubyeyi wohereje abana be mu cyaro mu karere ka Ruhango majyepfo y'u Rwanda avuga ko kuza muri ubucuruzi butemewe abiterwa no gushaka ubuzima gusa ngo hari inzigo yuko ngeze gusenyerwa inzu ubadafite w'abanyamara yaratuye ndetse ngo yanagerageje kugana kamwe mu dusoko twabashiriweho aburamo umwanya Simbizi nziko nasenyewe nabaje gusenya hariya nyine. Kubera iki byatumye uvuga uti nyama y'ubwoba ndayitaye guhera uyu munsi? Narayitaye cyane kuko nari mfite icyangombwa cy'ubutaka. Yego. Nubatse. Yego. Abantu bari bemerewe gusenya n'abari bari hepfo yacu batuye mu mazi. Barangije natwe baraza baradusenyera bamaze kudusenyera bavuga ngo twebwe nihohoterwa badukoreye. Nuko. Iyo mpamvu waje mu muhanda. Ebana ubu ngubu ndaravuze ngo nuzaza kubunkura ama nazabaye nafite n'imbunda. Agatendo kabaye none aha nakameze gato. Naka kamodoka kagisuka kakiruka ari kaje kumfoto. Kumbona bari bagufatiye muri. Shamukuru ako kavuye aho ngaho nicururize niko nababwiye. Na muri imana kumbaza ati bite. Kubaje kugufatira muri Gisozi. Nyine baraza hose barahakorera. Hari n'igihe tuza twose akakiruna kagisozi twose tugaparika hari. Ariko narababwiye ni n'umushaka muzashake n'utundi tumodoka mwiyambaza wenda nka dutanu. Nta muntu uzongera kuvuga ngo aje kunkorera no kumari. Noneho niyo mpamvu sigaye nzana n'ibitaro bibiri. Oh yes. Nubireba nibyanje. None ubyikorera ute? Nshaka umuntu akantwaza kimwe. Ikintu gitumye batagutwara ni iki? Nuko babizi basanzwe babizi maze imyaka ine nsenyewe. Bagusenyeye kubera iki? Kubera iryo hoterwa ryambayeho nyine. Nose nge ndabizi. Waruvuze uti hari udusoko twubatswe hano mu mujyi wa Kigali na hano hirya karahari. Barakubatse hari mu gakinjiro. Karahari gashyashya bakise ngo ni urumuri. Nagiye gufata mu mwanya nanjye batwanditse. Ngiye ngo nje gufata mu mwanya ngire barawunyima ndavuga ni njyewe kuva mu munyime. Mujyana ikawa zanyu nzajya mu muhanda witeka ni uzahangu. Nuko rero nyine kari agasoko bo nari nagiye kwiyandikishamo niyandikishijemo barimo kukubaka. Ni wewe nyine uri mu muhanda gusa kugeza ku ntabwo ari jyewe barahari benshi cyane ariko nge naravuze ni Uwiteka taravuga ati mwana wanjye ngukuye mu muhanda nta kindi kizahanwa. Bamwe mu baturage baganire na BTN TV bagaragaje imyumvire itandukanye kuri iki kibazo aho bamwe bemeza ko kwirukana abashaka ubuzima n'imibereho muri ubu buryo bidakwiriye mu gihe abandi bagira bati ubwo niba ari gahunda ya leta yakabaye yubahirizwa uko iteganywa. Umuntu abashaka amahisha sibyo? Yego. Abashaka maisha
kandi nanone umuntu aba afite ku imibereho wemeranye n'abavuga ko butemewe mu gihe abagukora bubatunga barabatunga kubera ko bashakamo ibirayi bakarya cyangwa bakabona naho bari habaryama imvugo y'ubucuruzi butemewe uyumva ute wowe ubwo nyine ni amategeko ya leta ngiye nta kindi nakongera kuhindura ariko kubwo umuntu sibyo kubwo umuntu kugitiki udafite uko yigira sibyo udafite n'umugaburira ashakira muri ibindi kandi nayo naho kugira ngo ajye kwiba sibyo aho kugira ngo ajye kwiba cyangwa akore uburayi yakore ibindi bango kuri ayo masoko bakoreramo niba atabashye kuba yakongera muri iryo soko uburabona nka gutya bayigaragambye kandi ibi bintu ntabwo bose batabonye amasoko bajyamo baranahindura bagashaka n'indi mirimo bakora ariko badakoreye mu muhanda ukuvuga ngo yukore mu muhanda gutya ugashaka guhangana na leta ubune nta muntu ugihangana na leta mu buzima buriho busanzwe urabona nka gutya ari kwigaragambya sibyo kandi ibi bintu ntaga bari byo bari ho gute sari ho none se umuntu bari guhiga ubuzima mukajya yajya kugira icyo gashaka kwisha ubuzima mukajya niho higira abana ibyo bafite nibyo niho bari guhigira abana baramufatira ibintu bye niho ubuzima bwe buri nose abuzima go nene hano yerekeza amaboko ndo bamufatira ibintu bye ukanya ubwo abana be baratungwa n'iki kareka ngo nimuntu asanga abana be bari kujya gusabiriza bari mu mihanda basanga ari abafunze bamureka akajya yicuruza niho umuntu niho ubuzima bwa be baburereka kuko aho kugira ajye kwiba yaza gucuruza no ku muhanda ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ntibwahwemye kugaragaza ko ubu bucuruzi bukorwa muri ubu buryo bugomba gucika kuko budahuye n'icyerekezo iterambere ndetse na gahunda zitandukanye za leta by'umwihariko n'iz'umujyi wa Kigali zo kwagura ubucuruzi ariyo mpamvu hirya no hino mu mujyi wa Kigali hagenda hubakwa amasoko atandukanye agahurizwamo abakora bene ubucuruzi bwo kuzunguza ndetse no gutandika ibicuruzwa mu nzira gusa uko bukeye n'uko bwuje iki kibazo gisa n'icyabaye agatereranzamba kuko izi ngamba zifatwa zose usanga zidatanga umuturambye w'iki ikibazo gusa ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bugatangaza ko biterwa n'iyimuka ry'abantu bava mu byaro baza mu mujyi wa Kigali benshi bakisanga nta mirimo bafite bagahitamo kugana ubucuruzi buteme bwo kuzunguza kugira ngo babone amaramuko nubwo ubu buyobozi bunakangurira aba baturage kujya bajya gushakira imirimo mu byaro aho baba baturuka kuko naho gahunda z'iterambere ndetse no kuzamura umuturage zihagera ibarushimwe biwiki Kevin Christian BTN TV i Kigali. Ni impanuka yabaye mu masaha 3 z'ijoro aho imodoka itwara abagenzi yavaga i Kigali yerekeza mu Bugande yagera ka Gitumba ikabananguka mu muhanda batatu bagahita bahasiga ubuzima umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CP Hamuduni Twizeyimana ku murongo wa telefone tuvugana nawe yemeje ko impanuka yatewe n'uburangare bw'umushoferi aho yahaye imodoka mugenzi we bari bari kumwe udasanzwe amenyereye gutwara agahita agonga igiti ibyahise biba inkomoko y'impanuka ni impanuka ya bisi yavaga Kigali itwara abagenzi yerekeza Kampala yageze ka Gitumba umushoferi wari uyitwaye ayiha undi muntu ngo ayitware utari umushoferi ayitwara n'umuvuduko mwinshi rero agonga igiti cyari hafi y'umuhanda igwa ikubita urubavu hafi igenda yikuba hasi bituma hari ababurira mu buzima n'abandi barakomereka abitabye Imana ni batatu abandi batanu barakomereka bikomeye ariko bari kwitabwaho n'abaganga ku bitaro bya Nyagatare twamubajije niba abo babaye nyirabayazana mu guteza iyi mpanuka baba bamaze gutabwa muri yombi adutangariza ko bahise batoroka ariko ngo bakaba bakomeje gushakishwa igikurikiraho ni ugukora iperereza hakarebwa icyatewe impanuka babigize babaye banyirabaye yazana b'impanuka bagakurikiranwa mu buryo bujyanye n'amategeko ariko kugeza ubu yaba ari uwo mushoferi watwaraga iyo bisi yaba ari n'uwo ngo yari yayihaye bose bahise babura ntabwo baraboneka. Aha kandi yongeye kwihanangiriza abatwara abagenzi ababwira ko badakwiye gukina n'ubuzima bw'abaturage baba batwaye bityo ngo bagomba kwigengesera bira nuko ntago umuhanda ari wo gukiniramo cyangwa ikinyabiziga cyo gukinisha cyane ko baba batwaye ubuzima bw'abantu ni nayo mpamvu umuntu utwaye ikinyabiziga agomba kuba yarize akaba afite n'impamyabumenyi zimugaragariza ko afite ubushobozi bwo gutwara ntago rero abantu bakwiye kubikiriraho ngo bumve ba buri wese ikinyabiziga atwara abantu cyangwa atwara ibintu
kwa shwa guteza impanuka kuri we cyangwa no kubandi. Ikindi nuko abatwara ibinyabiziga bakwiye kubahiriza amategeko y'umuhanda, bakirinda umuvuduko ukabije, bakirinda gutwara ibinyabiziga banywa isindisha cyangwa se n'ibiyobyabwenge kugira ngo babashe kugera iyo bajya amahoro. Ubwo twatunganyaga iyi nkuru, amakuru twari dufite nuko bari bamaze kwitaba Imana ari batatu, abandi bakomerekeye muri impanuka nabo bari kwitabwaho mu bitaro bya Nyagatare. Gusa abaturage muri rusange bakaba bakomeje gutunga agatoki abo bashoferi batwara abagenzi ko bakunze kugenda barangariye mu matelefone, abandi bakagendera ku muvuduko ukabije. Akaba ariho bahera basaba inzego zibishinzwe ko bakomeza kurushaho gukaza ingamba mu gukontorora abatwara izi modoka zitwara abagenzi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Nyagatare.